Rungu nguhuze nte Kumungire kure Rungu nguhuze nte Kumungire kure oh, Kumungire kure oh, Kumungire kure. Ese rungu nguhuze nte ngo mpungire kure ko nagwimbiye imivugo ikavugwa ntiwivuguruze ko nagwimbiye utubyino tukabyinwa ntubyibagirwe naguhimbira iki ngo wemere umpe agahenge ese rungu nguhuze nte ngo mpungire kure dore ujya kuza sinabiketse sinabibonye sinabibwiwe gusa uyu munsi ntiwihishira waciye amayira agana iwanjye unsura uko ushatse ubu ndanabizi ko ningwicumba uzaca igikuba ngacura inabi n'ubwigunge ngacura intwaro zikankenyura kuko n'abandi niko wabagenje ese rungu nguhuze nte ngo mpungire kure abatabizi baribeshya ntibabone icyago uri cyo rwose bakakubika ukaba indwara bakakubikira bibwira ko bari gushaka icyakubakiza iyo mbabonye birambabaza inzoga n'itabi bibagize imbata kutikunda bikabagaruka bakaba ibicibwa mu babareba nyamara disi nabo si bo ni wowe ndwara bashakira umuti n'ubwo bawushakira aho utari iyo bibarenze barirenga impinga zose bakaziragira iyo mu bikombe n'ibimoteri iyo mu bisambu no mu mashyamba ukabasanga bari gusamba bakakwikanga bagasuhererwa bakakwima amaso kubw'agahinda baterwa nawe cyago cy'abato ese rungu nguhuze nte umpungire kure abavuga u Rwanda rwa Gihanga urwo rw'abahanga bahanze umuco bakahuza n'urukingo ruzabarinda kurangara hato bakisanga batagishoboye kukwirinda ngo bakurinde n'abo bakunda mu bwenge bwinshi babihera mu bakiri bato bagena imikino bagena imikoro imirimo myinshi y'ingeri zose hato ngo bataguha urwaho abagabo bose bahabwa akarusho bahabwa uruharo bahiga imihigo yo kutazibagirwa iby'uwo mugani ko uwo umwami ahaye uruharo arubanza imbere bakagira itorero bakaba intore bakagira byinshi ibyo bibahuza mu masibo iwabo bagahora iteka bishimye aho rungu ntiwari kubashobora kuko intero yari nta mugabo umwe kwikunda byari bya ba bandi abo b'imahanga ese rungu nguhuze nte ngo mpungire kure ubu uyu munsi twe birakomeye ngo umugabo n'uryitwa akarya n'utw'abandi nyamara utazi ubwenge ashima ubwe twebwe none kubona uwo wizeye biradutonda tukabihigira bikaduhunga bikadutera kubyimenyera ubumuntu ni nyamwigendaho iyi nayo ni impamvu iha urwaye iki cyorezo cy'irungurira tumazeho umunezero uyu munsi byo biragoye kuko byose bisaba ikiguzi naho batarama n'amafaranga umuti w'irungu ukaba urahenze nyamara kera byari ibya twese mu masibo iwacu ntitukimenyana bose mbona tunyuranaho ni abanyamahanga ntibakoza mwaramutse ari mu bato no mu bakuze ntawe ukimenya undi aho batewe ntawe utabaza iyo batabaje ntawe utabara dukeneye kwanga ibi bidakwiye bibiba urwango bikazana irungu ese rungu nguhuze nte ngo mpungire kure icyampa twese tukabikunda bikaba intero muri uru rugendo buri wese akaba umuti ukwiye kuri buri wese agahashya umwanzi tukamutera bikamurenga tukamurenza kure y'iwacu tukamubuza kuzagaruka erega disi muzabicunge ubu abakobwa byarabarenze abenshi muri bo bibagize indaya ibiyobyabwenge byarabasabitse ntibaha agaciro icyo bavukiye banyurwa n'ibyo bigize ubwabo uwabita yabita abakoshwa abasore nabo ubu ndabaruzi abenshi muri bo barabikunze ibyo kurushinga ntibakibikozwa abatabikunze bafite ubwoba ngo ko abakobwa bafite intero yo kubahindura uko bashatse ngo barangamiye ibintu imibare yabo nitura tugabane ibi nabyo bikuza irungu mu buzima bwacu nyamara mushatse mwamfasha tukabirwanya kuko icyo nshaka duhashye irungu. Tujye n'intwaro z'umuriri n'umurindi, niryumva tuje ricura ubwoba, rica ikibungo turiho akato, turiho akamo, inyererabucyamu turyamagane, kuko niyo mvano y'amabi yose. Uzi ko ryagutera no kwanga ubuzima, bikakuviramo kwiyahura. Reka ncutse ngeze ku muhigo, uko turi twese tubigira ibyacu, intego ibe ya yindi yo kurirwanya mu Rwanda rwacu n'Abanyarwanda, bidutere gususuruka. Nari rutarindirira kureba, rutarambiriza ibitwenge, mudasasira basobetse ibisari, abansanze barasubirana. Umusore ntwari utagira ubwoba, mwizero ku rugamba, ruzira bwoba, ruzira ivuga, ibigango byinshi nizera bose, ubwaka bwanjye ntibungira igisambo, kuko Imana turi kumwe.